Abanyarwanda, mwirekure, mwidagadure, mwitegure iminsi mikuru, mwishimire ibyo twagezeho. Tugerwaho na Paul Kagame. Kugira uko n'abantu ntabashize amajwi atega amazi yabaye. Hano hanze ya gare. Ufate ubundi mwana umwana wanjye ubu muri Musanze mu mujyi turi kubashwanya. Twabaye kugira ngo Abanyamusanze tubabwire ko ari ukwizera U Rwanda rwa Kagame ari umutekano. Ibintu ni mu mwaka urangiye. N'ibya rubanda twifuza, n'ibya rubanda nimujyane ku bitaro. Uriya yacitse umugongo, urazi ibibazo yagabanyutse, agashaka kumva akazi urebye. Ugirize nka mubi. Reba ko atari ibyo barabitsa biba. Igira hino gatoya kugira ngo bareke gukomeza. Ndi hano bahagaze ari benshi. Nawe utababwira ntacyo. Ibihangano byanjye nzashyira kuri Big News TV, bakareba cyane ibihangano byanjye, nanjye bizatuma nkora cyane, nzana imbaraga zikomeye cyane ku buryo nzagera. Mujye murarya utwa utugabuwe. Ariko umusore urumva utari umurozi, ntabwo uri kwiyumvamo ko waba uri Buriya nk'umurozi. Ntabwo waba wiyumvamo ko uri umurozi, ubona ko ari umusore mwiza Ntabwo rwose. muzi. Uranyumva neza wa muhungu we? None ubu nawe wafata nguhereze. Babarira. Oya, utayimuteze. Babarira. Mubwire ati mfatira uyu muhungu kuko Oya, ntiyimuteze. Umugabo we wambabarira. Oya, ntiyimuteze. Nta bibazo dufite. None se None se iyi nzoka wayiteza umuntu buriya? Gishyiremo hano. Wahemukiye undi cyangwa wibye undi? None se bamwe batabyara cyangwa bafite Bamwe batabyara nabo turabafasha. Hari umuntu wahemutse, uranyumva? Dore ubu Wongera ubikore ndebe. Turasomanye, nta kibazo, ntacyo, humura wowe wahemutse. Ese ushobora kumuteza n'iy'ahandi? Ni ukuvuga ngo Nubwo iyi ngiyi yari iri muri zinshi zanga. Yari nyinshi, dore na ziriya ubonye ziriya zihise zigendera, uranyumvisha? Twabonye nyinshi. Mwabonye nyinshi. Dore ubu iyi ngiyi niyo yari igize ute, yari igenwe kuri bano bantu. Ehe, na sebukwe yahageze. Mutubabarire. Twatangiye. Yabaye. Hano hanze ya gare. Wowe begere nyine. Vuga man. Vuga man. Baba ikibazo papa kigisi nabipfa ikibazo wowe nta sound nta gukorera ikiganiro. Ni sound. A telefone que você fatura mais. Komeza ushyira mu muhanda hagati, umuhanda utwagati abantu. Rangiriye umuntu hano. Kuko n'abantu ntabashize amajwi yo amana. Twabaye kugira ngo baramusanze tubabwire ko ari ukwizera u Rwanda rwa Kagame ari umutekano. Bintu ni bwaka kurangiza. N'ibya Rwanda. Uzaba iki ibyo twariye tuba twanyweye umutekano ni furu kubera Kagame. Aho babihungiye twabirambitse hasi. Twabirambitse hasi. Ubu mu kanya ni ugushora tukajya kureba sha. Uzamara imyaka 100 ukate. Baba nawe yishwe n'ibigeragezo. Baba yishwe n'ibigeragezo, akunda unezero ibibaburani. Baba baramukundaga. Ariko uri umusilamu mbwa? Cyane byamuhangira agahinda kawe kose, nawe kwiberaga mu byangwa. Hano hari Ese nyine wowe ubu ntawe wakwiyogoshesha ubwo bwanwa? Ntabwo nta nari nakamurebye mbere ubaho. Umwana wanje witwa Rubanda. Nitwa Rubanda. Mfite n'undi witwa Bihemu. Iterambere ryarangiye, nta muntu wabwira ngo Ariko namubyaye yarishimye sha. Naramubyaye arishima, arishima, arishima. Umwana wanje namubyaye yarishimye. Arabyina. Azabashetse ko bazamuhitana. Ariko icyo maze kuvuga nahise nitwaza abanyarwanda. Akanyamuneza afite ubwaka bwawe, kandi ikindi Paul Kagame yari yamamaje. Nawe arebye ku mugoroba akantu gashize niko byino ukuntu Kagame yatubereye Yasaga mu magambo. Komede se y'igipande kimwe ibaho yo kuhama hamwe. Gusa uyu mukecuru wanjye baramushaka n'uyu muhungu. Aba ni abanyamakuru. Ubwo rero icyo dushaka ni ukugira ngo twibe, mbese tuzavukire nko mu miziki nka zino z'umwana. Uriya mwana ni umuhanzi. Uriya yahanze ku mana ya ba kera. Aha. Yo. Kubita agapira kugira ngo dushishane barahanganura gatoya. Bakubita yo. Wakubita mukecuru mu bitaro. Nimujyane ku bitaro we. Uriya yacitse umugongo, kandi yibaga yagabanyutse aho gashaka kumva akaziki. Urebye. Yigiriza nkamuha. Reba ko atari ibyo noneho bihita biba. Igira hino gatoya kugira ngo bareke gukomeza noneho. Ndi hano bahagaze ari benshi. Ikiganiro tugiranye. Nawe utababwira ntacyo. Oya, yayiguye. Abari muri abaranyura abara. Babwire bazagire ku bya Rubanda TV barahadusanga. Bya Rubanda TV ni ibintu byose bigaragaza agahinda n'ibyishimo. Birangiriza wowe turagiye rero, tugiye Igisenyi. Akandi kanyuma. Tugiye Igisenyi kubyina umwimerere. Bakashishije. Akandi kantu kanyuma ni iki abakubyara Rwanda muri kuteganyiriza abantu badufite? Ibya rubanda ni ukuvuga ibya rubanda bikoreraga i Musanze. Rero none twebwe turahabaye ku bwanyu kugira ngo museke umwaka uza kurarangira, museke, museke, ibintu nk'ibyo. Noneho rero akantu mugiye kunkorera nk'abantu muba mushaka gusetsa abantu, bano bantu barahagarara, mukora akantu kabasetsa, mubasetse tujye dusoza ikiganiro. Akantu. Akantu kabasetsa. Kuzana umugore byarakunaniye koko. Umva, cyareka nze nkubwire ijambo ryawe. Nasinye, nasinye, ntaguhagarara mu nzu. Ntushaka gusinya, urasinya, urashaka yawe yawe ushaka n'umugore. Uzi ko umugore ari umuruho gusa. Reba utumye mama arakara za kandi ni byiza, ni wowe biteye. Okay, abantu badukurikiye, reka dusoze ikiganiro.